Nshaka kuba so easy today. Kizimyamwoto mube muri ready. Namagambo ubu ni ibikorwa. Kamata chini turazi power. Bad ban unyite kila. Ningora gestura bumufana. Mudutaya rubanzu kwemo ninangira kurwana byo n'umuriro. Bato jido cyangwa seka wondi tayaru wundi nga guhumukoro. Yeah. Iri joro ni fire, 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 oh. Gishavu na gahinda kubona genge ngenda. Zigira mba kumbuda zaman pay attention. Story mu mabyiruka dukuze ndi kubyirutsa. Kusa patondo turi gushaka ipinda. Supi kundumonyi sosi soseri siryana. Byanjye mu bitendo respect zanjye suko. Muzi wanjye mpa ikure ni muhungu wanjye uracyari muto. Jibyuka tondu da parpa ry'amajipo. Tagetini hit nyagasani duta badai. Singode da pepangi pindi rutikimba. Kude bandana bayi wani nziri yugumwe. Kagugu ni humvuki bwamutaske veninde. Story ryanjye nyayo inshuti zone nk'ibivunga. Tamfunye nkukeneye ngo ufashe bigikemutse. Jabres bambalo kimomo sinyi mufana. Fuck fake homeboy ni suri sanga injanga. Nagufanaga byinsa zinka adot ya kovi. Ngiki niki mushiki rwawe ni peti jura pa nibyo wakiwa kini trapish. Namenye banganga inshuti mbizi ya wesi. Ndi Waiki Young Kevin ndi OG Kigali ndi gakondo mu mazina jababyeji. Rap ndi kirura. Reka nange mbaye ikazi mwese mukomeje kujyana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose. Reka ngushimire wowe wakoze subscribe ndetse n'utarayikora kugira ngo uyu niwe mwanya mwiza kugira ngo ukore subscribe. Hanyuma rero nkuko nabibabwiye narababwiye turageza tubazanira abantu bagiye batandukanye yaba ari abana cyangwa se abantu bakuru igitsina gore ndetse n'igitsina gabo. Uyu munsi rero ndi kumwe n'abajama ntabwo navuga ngo n'abana bitaza kuza kurangira ndwanye nabo kuko hari igihe uhita umuntu umwana bikarangira atabikunda kandi ndaza kuza kubareka baze kwivugira. Hanyuma rero reka kugira ngo muri kubyibonera n'abana bari kuri drip za danger bambaye neza turaza kuza kubabaza n'impamvu buri wese yagiye ahitamo kwambara gutya n'udutambaro. Sinzi niba ari style yabo, sinzi niba banakora n'abaraza kutubwira. Ushobora kubona udutambaro bambaye mu mutwe ukibaza ni se zira n'impanga se ni piskwe ya ese. Nyine icyo wise utekereza uraza kuza kukimenya. Icyo usabwa ni ugukomeza kuri iki kiganiro cya Yawe TV ni anje nk'ibisanzwe. Reka ntangire mbahe ikazi. Halo. Bite bite. Cyane sawa. Ujye gutangira wibwira abakunzi ba Yawe TV bari gukurikirana aka kanya. Mwanyita Young Kevin. Ndi umuhanzi nyine. Umuraperi. Ubimerita koko. Nuko wari kubibona. Ubimerita neze ntabyo bazi. Barabizi. Hanyuma rero iruhande rwe hari n'undi wundi. Reka nawe tumuhe microphone yibwira abakunzi ba Yawe TV. Na maneza ni Mr. Fresh. Mr. Fresh. Umuntu rero ari kwita bareba akata yibaza muri iki muraziranye muri piswe ya ariko ntago muri piswe yakora ko buri wese yatubwiye izina rye twumva ntago ritangizwa na pi. Hanyuma rero se mupfari iki muri impanga mu buzima busanzwe cyangwa mwahisemo gute kugira ngo mwambare utwo dutambaro? Reka mpere kuri uyu mugegeri. Twebwe dupfana igihugu n'ubunyarwanda, turi abanyarwanda nyine. Hanyuma wowe? Nicyo dupfana nyine, twese turi abanyarwanda. Hanyuma rero nkuko mwavuze ko umwari umuraperi n'undi akatubwira ibyo akora, gerageza ubibutse nyine ubwo uraperi bwawe ku buryo n'uwita yumva ahita avuga ati ewana wa mwana aragarutse. Yumvise nanjye iki ni iki nyine. Niye ndaza mu nyuma. Okay, ndaki twagiye. Nshaka kuba so easy today. Kizimyamwoto mube muri ready. Namagambo ubu ni ibikorwa. Kamata chini turazi power. Bad ban unyite kila. Ningora gestura bumufana. Mudutaya rubanzu kwemo ninangira kurwana byo n'umuriro. Bato jido cyangwa seka wondi tayaru wundi nga guhumukoro. Yeah. Iri joro ni fire, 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 oh. Twagiye kuri Kevin, Young Kevin. Njye ntabwo ndirimba, njye ndarapa. Nta kibazo, umurawe ipfa kuba wiyerekane muri make uburyo bwawe. Shaburu ni nyinshi no kubanza kuzi. Yo,
gishavu n'agahinda kubona genge ngenda zigira mba kumbuda za man pay attention story mu mabyiruka dukuze ndi kubyirutsa kusa patondo turi gushaka ipinda supi kundu munyi sosi soseri siryana byanje mu bitendo respect zanje suko muziwanje mpayi kure ni muhungu wanje uracyari muto byibyuka tondo da parpa ry'amajipo tagetini hit nyagasani duta badai sinkodeda pepangi pindiru tikimba kude bandana bayi wani nziryugumwe kagugu ni humvuka bwa mutazke veninde story ryanje nyayi cyuti zone nk'ibivunga tamfunye nk'ukeneye ngufashe bigikemutse ja bless bambalo kimomo sinyi mufana fuck fake homeboy ni suri sanga injanga nagufanaga byinsa zinka adot ya covid ngiki niki mushiki gwawe ni peti jura pani byo wakiwa kini twapish namenye bangangi cyuti mbizi jya wese ndi wiki young kevin ndi og kigali ndi gakondo mu mazina jya babyegi rap ndi kirura mpereye kuri wowe kare nawe dusorejeho iyo ndirimbo yitwa gute ni vase nagariwa kiwaki ni boro yanje nyine yitwa ni vase nagari ndirimbo nyine ni vase gusa nago okay hanyuma wowe iyo ndirimbo ramutubwira tubwire yitwa gute nyine utubwire imbe yagaca ariko yitwa gute yitwa fire ndirimbe ryari ashize nk'ukwezi yasohotse se cyangwa ni kwakunda nyine dusogongeze nacyari muri studio hanyuma rero nk'uko umuntu ariko abareba ari kubona muri kira abana ari kubona ntago mwari mwakura kwa nubwo nanze kubivuga birangiye mbivuze nge ntago nge ndipfana ntago mukuze ntago mungana nanjye hanyuma rero igitekerezo cyaje gute kugira ngo mubaha abahanzi ese mwatangiye ryari mushobora kuba mutarabitangiye vuba mwarabitangiye kera ntawe wabitangiye ryari kuririmba nabitangiye 2017 ako natangiye kujya muri studio uyu mwaka utangira natangiye ndapa icyo gihe nararapaga na nanakora afrobeat narapaga nkora afrobeat ye byarananiye mbivamo nako nako Kevin yakwemeje Api nago byananiye. Ako yakwemeje urabye birago. Ari giye ubukora ibintu bibiri. Musakanze kuba kwa mwemeza. Ukabona kimwe ni kumwemeza. Nacishe make koko. Nago ngiye. Uraza kumwemeza. Uraje kumwemeza ubu garaza kwemera. Araza kwemera. Turaza kuza kureba ibikorwa biraza. Mbanze nko hakanuse kuri lab. Sinakubesha nanjye niko nitwa nabiriya nanjye bona biza numugishanye sharugira bikanza mu biganza ubundi nkanyinyira ibibazo nabikubisi yitimba nkura mu mutwe imvura ndayigusha naho muriye nabakanyabunyobwa hiti yanjye nibiba ngombwa nzayifata amateka sinakubesha nabirose kera ndabifata maze mbibera umunyenga nacyo nciriga nabikubita roketi nakomeje inzira yanjye ngeza ku butunzi humura ibi biraba ibyuya nuburi bitotsi undare mu gituza nutuzugure ngo mfate nka rubyogo nyamara nakugira inama y'ubuzima bwiza uzaharanire kugira ikinyabupfura uwakwibarutse nuza mutera agahinda never give up uzakomeza ugende abakwita umusazi uzabagira indembe uhanga nta kibazo wahita umubazaho hano nta kibazo wahita umubazaho wapi Ntacyo nta kibazo usugira kuri icyo ndirimbo cyangwa ugira icyo urenza. Nubwo ibintu narimbye mbyumvishe. Kubera iki tutabyemeze kandi batubwiye ko uri umunyarwanda kandi arimbye ikinyarwanda. Mwatubwiye ngo muri abanyarwanda, muri bakanyarwanda, muhuje igihugu. Yaririmbye. Numvaga ukuntu aririmba ntabwo numvaga ibyo aririmba. Aririmba ate? Arabizi. Numvaga urumva kurusha. Useka se. Ndasetse nyine. Abaye byumva icyo nyine yaba nandusha. Wanyine urabyumva ute wowe kuri Kevin? Ngiye se ndi yeko namunya se wallahi. Ko mbyumva nje ndumva tandusha nyine. Ibyo kibazo iki gisubizo nicyo nashakaga wundi ndaciye ku ruhande. Hanyuma Mr. Fresh wavuye gute muri rap ukajya muri Afrobeat? Icyo gihe nabikoraga byombi. Nsanga gukora Afrobeat na R&B nibyo bintu nzi kurusha rap. Rap mba nyishyize ku ruhande. Ako ari giye ni nyabyo gato mwandika nyine mirongo nako nago mbikora cyane hanyuma rero Kevin niwe tugezeho wagiye gute watangiye gutuma umuziki ushobora ko warabikoraga ariko utaratangira ha kandi bavuga ngo wagiye muri industry neza winjemo kwa kandi usohora indimba abantu bakakumenya watangiye neza kubikora ryari kubikora nk'umwuga uzagutunga cyangwa se
Nje mbere yuko mvuka na papa yaratinye maze agisha inama urutoni na dawa atuye ugiye kuza mu mwite beat killer yan Kevin the killer sinjamba de bande gakunda na actele muri beat zica kuri street mu bahungu ngo byese inama banga kurapasa ibyo niga nicyo gihugu cyanjye kugera ku desk guparekera burya kwiheba ugenda hakiye yenga ijisho ni kumaya nuza higwe nkupusha yusaba imigisha gahibihe bigana niga na kusakuza hip hop nemba mu mitsinga guka verse nuje fite hope muri game still ndacyari rapper ngenda pambikunze ubikunda ubikora ubikunze urateganya yuko se uzabikora nk'umuga cyangwa se hari ukuntu umuntu akora ikintu ariko akagikora atagamije kugira ngo ajye asohora indirimbo bimwinjirize akabisohora nk'ibintu akunze bisanzwe bitazamugirira umumaro mu buryo bwo kwinjiza amafaranga cyangwa mbikora nk'umwuga mpaka ushaka kumufunga nawe cyo mufunga ukenewe nawe. Hanyuma rero Kevin yahisemo gute gukora hip hop. Uri yatubwiye ati ngewe nabanje gukora hip hop biranga njya muri afrobeat. Ese wowe nawe watangiye washora ko waratangiye kuzindi njyana ariko nyuma ukaza kujya muri hip hop uratubwira niwe watangiriye mu cyangwa siwe watangiye? Cyangiye ibyo nkora nibyo natangiye ndapa kuva kera nyine. Hanyuma rero ninde wakwinspira? Hari umuntu ushobora kubona ukavuga ati umuntu ari inspira yawana agwamo neza niwe umpa inspiration? Ninde uwo muntu yaba ari mu Rwanda cyangwa hanze? Ninde ugenderaho cyangwa se ninde ureberaho? Cyangiye kuri iki gihe nta muntu ngendera ariko hari uwo nagenderaga capital P the great pifla nyine. Pifla nyine niwe wari role model wanjye kugezana n'ubu. Niwe nagenderaga nyigendera ariko ndacyamwemera bisanzwe nago busigaye wireberaho nawe nsigaye nifatira ndarurenze nye byata kubusigaye ubwawe nawe wireberaho ukavuga ati nta muntu nyespira nanjye ubwanye ngomba kwiyespira. Hanyuma we fresh wowe ninde ukwinspira? Ninde ureberaho ukavuga ati ewana ni melodi? Melodi rero yaje kwikwinspira ati melodi kuva kera yitanya gukora za ndumiwe nakundaga indirimbo ze izo agenda asohora nkumva indirimbo ni nziza nanjye numva nifuza kuba nakora indirimbo igakundwa nk'uko ikundwa nuko nguko byaje namukunze kuva kera na n'ubu. Hanyuma rero Kevin you know ko abantu bagenda bavuga ngo abantu bakora hip hop babanywa urumogi babanywa amatabi babanywa iki ndagira ngo usobanurire abanyarwanda bari kureba kakanya Young Kevin cyabivugaho nk'umwana cyangwa se nk'umuntu uri kubizamo neza muri hip hop kuko babonye imirapire yawe babona nyine uri muri baba muri generasi izazi twika mu minsi izabiri imbere ese wowe nago nkuko babivuga ko hari abahanzi bamwe na bamwe cyane bakoresha baririmba hip hop baba wakunze kunkura umujyi ibyo bintu bivuga icyo shabu nabo nzibo nyine wenda ariko urabizi neza ko muri societe hanze uko mufatwa nk'abantu baririmba ni umubyeyi akoye hagati hip hop ibintu nk'iki myambarire ibintu nk'ibyo ngibyo aravuga ati uri umwana rwose uko bona nago babashyigikiye icyo nyine barayibashinja iki n'iki ariko barabivuga tu usangiye nabyo nzi kuri njye ku giti cyanjye ubona uterero sasa tandukanye hari abantu ubona muri R&B hari abugenda ubona bande no muri hip hop ese ubona gute ukuri hari ukuntu kuri kusohoka hanze ariko buri wese akagenda afata ukuri akafata ibintu mu buryo bujya butandukanye bitewe n'imyumvire cyangwa nuko abibona kwa kundi uzasanga niba bavuze ngo Mr Fresh ankura umujyi hari uko uzabifata nanjye uko nzabifata bitewe n'uko ngiye mubona hari bizaba ari uko nshobora kubifata nkasanga nibyo cyangwa se uko uzabifata ugasanga nibyo kimwe uko ushobora kubifata ugasanga sibyo cyangwa se ngiye nkabifata nkasanga sibyo wowe nk'iyo ubibona kuki se batahisemo kuvuga R&B bakavuga aba hip hop nyine boro ibyo ngibyo bavuga ati abaraperi kitabi itabi iki n'iki nyine niko badufata muri sosiyete gusa nyine nge nta muraperi nzu ubikoresha ese n'abantu barimba R&B uzi bagiye babifungirwa nabo cyangwa iki n'iki babikoresha ibyo ngibyo ni iby'umuntu ku giti cyiwe ntabwo wavuga ati ntabwo wacira umuntu urubanza utazi iki n'iki nyine kunywa itabi cyangwa utarinywa simbizi nyine tu gusa byo ngibyo biba ari iby'umuntu ku giti cye niba ubimenya niba arinywa cyangwa atarinywa gusa abaraperi niko bafatwa byo niki rero wabwira nk'abantu bafata nk'abaraperi bose bakabashyira mu gatebo kamwe ngiye ikintu nababwira cyo nyine
nuko bose nagwa sinzi umugani bajya bavuga ati ngo niwe iki gacira gatukisha bose abona gatukisha bose nuko nko nababwira nyine si bose nzi eh hanyuma rero watubwiye yuko pifo yari role model wawe yarakwinspiraga pifo n'umuntu wagiye ufungirwa ibintu by'urumogi yarafunzwe kenshi cyane cyo giye wamelajingaga gute kubona umuntu wawe wawe undi ubona undi umuntu akwinspira abari umuntu ugenderaho ubona akora ibintu nyine ushobora nawe gukora hanyuma rero wabonaga gute iyo yafungwaga wabibonaga gute kandi uzi neza ko ari umuntu kwinspira yayanye inspiraga mu kuririmba nyine naga ari mu gusa kuririmba gusa nibyo kurapa nako hanyuma rero nka Mr Fresh kuri ubu ngubu indirimbo iheruka gusohoka yawe ni iyi imbere ukagusohoka bayita urukundo wayikoreye hehe imaze igihe kingana ikiri hanze maze ibyumweru nimba ari bibiri umuntu ashobora kumva izina wahaye indirimbo akahita yibaza mu magambo make yawe ya Mr Fresh iyo ndirimbo washaka guha ubutumwa buhe abanyarwanda banashaka guha ubutumwa urabona hari abantu muri iyi minsi basigaye ngo biyahura kubera urukundo nateye ndavuga ati buriya bariya abantu nyine bariya abantu biyahura ngo kubera urukundo hari igihe wenda ujya mu rukundo utabanje ngo bitegure neza urumva rukagusaza indirimbo ni isomo natangaga ry'urukundo nababwira ati mbere y'uko ubanza ujye mu rukundo ubanza ukure purani uvuga ati umenye ahantu uri kuva nawe uri kujya umenye ngo mvuye muri ibi ngiye muri ibi kuko muri iyi minsi abantu nyine uri kumva ngo bari kwiyahura ngo kubera inkundo nibyo se ko umuntu ko ajya mu rukundo agakora plan nibyo Kevin ntabyo utubwire uko byumva mu by'urukundo nabyo utubwire nko ushobora kuba utabizi utabijyamo ariko rero ni byumva ni umuntu mukuru imyaka 15 niyo ngiyo ubuvuga uko ubitekereza ya 15 giye ufite 10 okay iyo ariyo yose ariko umuntu mukuru ko niko bibona ntabwo twebe turashaka ko utubwira uko byumva kumyumva ku rukundo sinasha na ide ngo naba nkubeshye umukobwa n'umwe wari wa wapi nkunda mama na bashiki banjye abakobwa nkunda ni bo nyine ukunda n'abandi n'abakobwa iki ni icyo nyine ngo ibyo by'urukundo wapi napa hanyuma wowe indirimbo uheruka gushyira hanze cyangwa se wasohoye hari cyangwa ntabwo irasohoye indirimbo zo mfite nyinshi nshyashya nyine iheruka gusohoka yo irahari bayita ibwami featuring papa cyangwa ibishatse kuvuga iki turashaka ahandi ubu uvuga verse yawe nyine ni bor nayikoreye umuntu nyine bitewe n'ibintu yankoreye bikambabaza tu ni true story kuri wawe nyine true story kuri njye hanyuma rero gerageza si yasohotse gerageza wibutse abantu rero bavuga ati twumve wabwira ngo umuntu ushaka iyo ndirimbo yashakaga kuvuga iki nyine ni umusani w'umuhanzi nyine ni umuraperi nyine wanyiriyeho naramuhamagaye ndabwiye iki cyangwa dukorana n'indirimbo turavugana turanabyemeranya ko turi bwahurire kuri studio mageze ndamutegereza umunsi wa mbere nkamuhamagara akanga gufata fone umunsi wa kabiri turavugana arambwira ati wowe ngwino uransanga kuri studio ngo tuhurire turi coding nyine ngezeyo umuhamagaye ambwira ko atananze yambwiye ko atananze nyine ari yizi nayo bizamubera isomo nyine juste mwaravuganye muhana gahunda yo kujya kuri studio ahageze kuri studio akubonye ahita yanga oya ntabwo yanze ngiye naragenda ahagira nageze saa yine bigera saa munani ataraza muramuhamagara arambwira ati ninde se tuvugana kandi nimero zanjye zifite mbizi ninde tuvugana ndavuga ati ni Yankevin ambwira ati Yankevin nubahe uba mu Rwanda ndavuga ati bro nta kindi kintu narengejeho nyine tu ndavuga nta kindi kintu narenzaho uraza turi coding cyanaguza arambwira ati mfite akazi kenshi ubwo tuzabonana umwaka utaha hari umuntu wese wibaza ati se umuraperi n'indi ntabwo muvuze nzashe nawe oya n'indi nyine kugira ngo banamenye ko wenda utari no kubeshya uko nzamukenera nyine ntabwo namutangaza wa indirimbo yo narayimukoreye amenye ko ari wo amenye ko ari wo aranabiza waturirimbe vazi yuko wamubwira
nyine nahise nita kuko nahise nitabaza undi mu undi muraperi nyine papa cyangwe naje mvuga ngo papa cyangwe twende ubuze ubwenge agende gibwami mu bakambwe shit njaga sindye imfunga kuri nge wari coach hit mfati ya gahinda ingajya aryana nka bendonga imisigira usaki na ngunda wavuye kururirya gufata nyinshi barakwiba ninge ubiririmbye nyine ndo ngo ndurire ba refrain wowe hanyuma rero ninde kwandikira indirimbo ninde ubundi ku bantu barimba hip hop mba nzi neza yuko imirongo ya nyine hari ukuntu ishobora kuzimiza abantu urabizi ukaririmba ukazimiza kuko hari nibyo bagenda guririmba rwose wanzimije hanyuma rero ninde bashaka kwandikira indirimbo ndirimbo ninge uziyandikira bitewe na situation ndimo ushobora ugiye nko mu rukundo wahita ukora nk'akantu ishu rukundo zarujemo mani n'uwiki igira umwana aracyabura imyaka nyiri uracyabura imyaka kuzarujya aracyarije uzabijyama ariko nzaba narabikije rwo waruzi yuko se zakorana indirimbo na papa cyangwa se uzakora ha waruzi ibi bintu rero nawe w'icyo gihe kizagira ubikora byo bintu nawe warubiza ariko iby'urukundo byo nzaba nyine nzabya umwana dore njyewe mwabe nibwo mva karyo uri n'uwe numvise utinya abakobwa ariko dore ujuru wa kabiri simbizi subizi nyine ako ntago oya ntacyo mbazi bashaka ko baragukoshera nyuma mwana Mr Fresh wowe abakobwa bimeze bite wowe rwose uri banze sha nange ni nyabakobwa n'ukuri ubone babutwaye iki ntago urakura nawe hanje ntago ndakura kuba ndirimba urukundo se nesubune sinchobora kuza nkaririmba ngutwara yitunweye turasinda kandi najya nk'inzoga kuririmba mana nyine umuhanzi nagaririmba ibintu bimwerekeyeho gusa areba ibintu biri muri societe akaririmba umuhanzi abafite kataze ngero ndirimba ibintu biri muri societe ahe nige ndirimba ibinyerekeyeho ariko si cyane naho kuba ndirimba urukundo nago bivuze ngo ndakundana ntago ngundana ngewe young Kevin hari umuhobo wigeze kwandikira nyuma yuko koze indirimbo tuzi neza ko abana b'abakobwa bakunda abahanzi ndavuga abana muri mu kigero kimwe akakwandikira akakubwira ati blo oya ntabwo yakwita blo yakubwira ati nitwa gutya na gutya ndomufana wawe ugasanga ashaka kubigira ibintu birebe wowe sumwe yitwara mute sumosa ni nk'icyumba cy'abakobwa nyine cyo Instagram yanjye ubundi wallahi sha baranyandikira sumwe tu wa checking ya album zabo kare ugasanga ibyavamo oya suko bitavamo babambwira ko bamfana nyine nabyadanje babambwira wari wagerageza kuvuga ngo mubona ne bitewe ko ari umufana abari barahari kigeza hikiriro sasa umuntu ari umufana aba ari umuntu ukomeye ni umukiriya ubyibuke ubifata hiki urabavuga turabapwa nawo barya sini nkuko bazikuriye byaye ubigenzo nawo barya sini ndabasubiza ana urana nyine nambwira ngo duhure byerekeranye n'iki n'iki nyine ibyo ngibyo mbwiye ngo bijye urukundo wapi akubwira kubwira iby'ubuhanzi rimba neza iki n'iki turakwemera hanyuma rero watubwiye yuko wagiranye ikibazo n'uwo muraperi utashatse gutangaza papa cyangwa iyo mwabonye gute se we ntabwo ugeza kwirya ya papa cyangwa se papa cyangwa iryo zina ubwo papa cyangwa nyine ni papa cyangwa arakeye hose na mutima mubi na mukushi wagira arabizi nyine we ntabwo byakugwihira mu mugi ntabwo byanguye nta n'ibintu byadanje ntabwo yifunga arasanzwe nyine araho umwana mwiza papa cyangwa ntari birye hanyuma wowe Fresh ni uwe muntu mwigeze mukorana na collab sha ndirimbo mfite za korabo nyinshi niba abantu nyine bataramenyekana ariko ndi kubiteganya yego ikintu kiba kibura ni umufungo mani iyo wandikiye umuntu w'umustari iyo ufite umufungo murakorana iyo utawufite nyine urapoesha uravuze ngo wenda akaba ari cyo young Kevin ari cyo yapfuye n'uwo muntu wenda ushobora kuba ari cyo kibazo cy'umufungo wenda mwapfuye ntubimenye ntabwo ari amafaranga n'amafaranga yari yariyerega amafaranga aramwohereza uwo muntu ugomba kumushyira hanze kugira ngo naba Mr Fresh man batazajya ntabwo muvuze nyine itike n'iki bora umunsi wa mbere nabwiye ati dukore usafite izina sha ni umustari man ahimba hip hop se umuraperi wa danja ubwo ari mu baraperi 10 ba mbere mu Rwanda ni pise na pi ntabwo yanyiryaho
ni we kugereranya nabo bahanzi nyine gusa arimo atanyizwe ni yenyugutse eh wallahi no tubwira inyuguti turatatwiumva turatatwirwariza atanyizwe na ra atanyizwe na g atanyizwe na inyuguti ya kabiri itangira muri alfabe ya kabiri twe turashaka iki inyuguti ya kabiri itangira muri alfabe abanza a na b iri muri izi abanza a na b bumusa Burdoge se yaba ari ntuze nyine ugereranya aho ngaho Burdoge kabisa yewa ubwira rero muri aka kanya ndamusuhuje ndamusuhuje aho yicereye ndabizi nawe n'umufana wanjye iki n'iki n'ubwanyiriye aha nta mutima mubi nyine bibaho ari igihe umuntu areba bitewe n'izina afite akavuga ati byabinsubije inyuma nago namurenganya tu singiye ngiye n'ubikozwe hari n'indi zibyigeze kubaho ese nabyo uzi papa cyangwa nago uzabaniga bamwiriyeho abuda bagakora n'ingoma bakankubakora amavideo babushari ahubwo twebwe umva ari kutubwira buda akatubwira abushari ubu maho ngo ntiba ari mu mwe wenyine si burashishari ari muri abo nyine tu ari babiri ari muri abo ngabo gusa ubwo ni Burdoge nanuze na bushari subwo watubwiye umusa ni bushari cyangwa ni Burdoge eh rega bose batanyizwa na ba mbateye amatsiko koko mbateye amatsiko muri abo babiri fre uratekereza Burdoge kubera iki usisemo Burdoge Burdoge aye batavuga ngo nshaka kumurira aho yita yuko nyine cyonzi cyo ni Burdoge arafoye cyangwa wenda hari ukuntu rega umuntu arafoye nyine arafoye arafomboje ariko sibyo naga ari byo nyine simbizi ari muri abo ngabo wabona ari nabyo kiniki nyine tubwira ukuri karega niwe ufite ukuri kwa nyuma arafoye hari n'ukuntu abyumva umuse uzi impamvu se uramubajije uramubwira ati aravuga ati abona atazi ukuru abona Burdoge Ribor bavuga Ribor naririmbye ngo kiripagasi azirya mu bitenge ivuga bo mugenda namaze nkubwira icyo mbona umbaza igihe nsakira ngende yundi ravuna nanshi ndapa hasla bamwe barasamara munsi mama mbyara sinzibagirwa data byo nkorera kumbuga isi Sodoma mu Rwanda wayikindi hasla ngisinze tsa rubanda no kuzinza umusoja umuziki uraganza ni kwa ngo umuntu byibukiye imisi igifite ugimene kanyamwanza ka dukine kirisense kanjenje ngafata nyinshi na rugigana the young lee jabres kuri bambaro askia odilo wayikina wixi rap ninge shefu leka 20 20 nyini kiri okay hanyuma re nda namaze mubwira icyo mbona ubwo ushate kuvuga iki gusigurira uvuga aho umugenda na nyine tu urabyumva se urabyumva shobora kumuvuga bakavuga ati nyine ndi kumuriraho tu kumuriraho se kandi nawe uri umustari gara ugumana uri umustari ndirimba mbone wakoranye na papa cyangwa eh wallahi ya boro ubwo ugira ndirimba umuntu utayizi umuntu utayirebye nyine njye kuri YouTube channel yanjye wahita ya Kevin official channel yanjye ngire ndirimbo bayita ibwami hanyuma rero nawe ira y'urukundo barisanga Mr Fresh Music hanyuma rero tujye ku kibazo namwe muri abahanzi murabona indirimbo ziri gusohoka kandi leta iri mu bintu imaze iminsi discussing aho cyangwa sivugaho ku bahanzi bamaze iminsi baririmba indirimbo zitwazita ko ari ibishego ndahera kuri Mr Fresh ubivugaho iki nk'umuhanzi ubona abagenzi bawe baririmba ziriya bintu noneho leta ikabyibazaho ese ubona bikwiye cyangwa ubona wenda leta ari ukundi kuntu ifata itakagombye gufa Imana ibintu by'ibishego ngiye nawe nta nubwo birambyemera mana se nimba micara aririmbye igare kavuga ngo ahamanukura nyonga igishego kirimo mwaho ni iki umuhanzi araririmba abafana nibo buri yabajajinga mufana yumva ikirenga ahamanuka aranyonga ngo yavuze igishego nka Mr Fresh ubyumva ute yavuze ngo ngahamanukura nyonga nibe nahamanukura nyonga ubu wumva ashate ko nese nyine ahamanuka nyine yari gutwara igare waranyonga sizi bisanzwe iyo umuntu uri kumanuka tuzi ko ku igare aranyonga we nyine aranyonga aranyonga gute se kandi iyo tuzi ko uyu muntu yicaye ku igare atanyonga naga kuryo ntabibaho uyamanutse aranyonga ibyo bintu ntabibaho ngiye nago ngiye naga ari igishego mani
Ape. Wowe bitekerezaho ikirata? Shawal njewe nago navuga ni ibishego gusa ibyo bintu ari kuri ya muniga. Uri ya muniga hari ibintu byishye nyuma iyo ndirimbo. Nese umuntu wese aratashobora kureba aka. Ari garama nuka kanyonga bibaho. Mr. Fere ugomba bibaho. Ugushatse kumenya ukuri kuri nyuma y'ibyo bintu wabibaza nyiri ndirimbo. Oya ariko muri societe umuntu bagomba kureba ikintu akamenya nkawe nk'ubwo nk'uko mbajije ngo akambira ati bira bintu ntago bibaho. Nawe akavuga ati uko biri ko sira ndirimbo umuntu ashobora kureba akahita abona ko haruka. Nk'uko uyu munyini nk'umpeti yabikubwiye buri muntu aririmba umuntu akora indirimbo bitewe n'icyo ashatse kuvuga ku giti kiwe ntago wamenya iby'abahanzi. Njye nicyo nabivugaho. Hanyuma wowe urateganya nk'umuntu uririmba hari indirimbo bagiye baririmba ngo za wakiwaki zo iyo noneho ni hip hop irimbyemo aba hip hop benshi cyane abantu baririmba hip hop nayo bayigizeho ikibazo bavuga ati iriya noneho ibinshego birimo nyine niko bavuga abantu rega ujye ureba uko abantu bakiriye ne mpamvu leta ifata umwanzuro kumva ngo zirandirimo ngo leta ngo igiye kuzihagarika kumva birahwihuse ariko ntabwo birashyirwa mu bikorwa nk'urugero hari indirimbo Diamond yigeze gukora muri Tanzania ntabwo nibuka izina ryayo iyo ndirimbo barayihagaritse yindi bari nyine yeteje impagarara muri Tanzania cyane kubera yuko nyine yaririmbye ibintu ngo bitakagombye kuririmba ngiye kubi narimbikize hanze ushyire hanze nubundi ariko jawab ibintu ntabwo yabyemewe nyine ku myaka yanjye ntabwo nibiki byemewe ku myaka byemewe ku myaka yanjye ngo ntabwo byemewe ku myaka yawe none ndashaka kumenya nibiki byemewe ku myaka nange uvuga ati nyine ngo barimbye ibishego ariko nambaciriye urubanza ntabizi utabizi ntabwo wigeze wumva ngo ni ntabwo uzi igiswahili wapi hanyuma rero nk'umuhanzi nka Bruce Melody aramutse akwatse akakubwira ati ewana gure dukorane indirimbo harimo ibishego niba n'ibishego niba n'ibiki byose reka byitegure harimo irandirimbo wenda n'urugero wavuga ati mukorere irandirimbo muyisubiremo ya Sampoyo leta wabonye ukuntu yafashwe na leta hanze aha wabyemera cyangwa ntabwo wabyemera bitewe n'ukuntu umwemerewe ndirimbo niwe yabimeze ute twayikora koko nawe mugira umufana wa ntuzi Melody ni umusaza hanyuma nawe wowe wumva baramutse bakubwiye ngo uririmbe muri wake wake wabyemera cyangwa ari ukuririmba ibishego gusa se ibishego ni iki bishego se uzi ibishego bishego numva bavuga ngo ni ibitutsi ngo nyine ni amagambo ayobye urubyiruko ngaterekeranye twabikora biterese kuririmba amagambo aterekeranye manese ubungubu nimba ndirimbye igare wenda nimba micara aririmbye igare akavanga hamanuka aranyonga nimba ari ibyo bishego kumanu ayaramanutse aramanuka akanyonga urumva we urumva ari igishego kuri wowe nyine ndirandimo sindana yisobanukirwa ari nimba kuzimiza nabikora kuzimiza nabikora ari nibishego bavuze tuturirimba ibishego tuzimize nabikora musoze muvuga social media platform zanyu kugira ngo bajye babasanga nusanga ibintu byanjye kuri YouTube ni Mr Fresh Music kamfollowinga kuri Instagram Mr Fresh 67 Facebook ni Joseph Dimondi kuri Twitter ni Mr Fresh Kevin wowe ngewe nyine ahantu wansanga buruza imbere na mbere mba muri mobile money kuri 07 74 06 72 2 mba muri momo mu ndemere mw'abanyarwanda 07 74 06 27 2 gira na YouTube channel bayita Young Kevin official wogiye ukore subscribe utanyine utandemeye mu buryo bw'ikofi wandemera nk'agasabu nyine biba bibaye ngera na Instagram bayita Young Kevin 75 ubundi nyine okay mwakoze kubana natwe abasa mwakoze nawe sawa